tubahaye ikaze inshuti bakunzi ba radio urumuri radio ya societe civile ivugira ku murongo wa internet tugeze mu mwanya w'amakuru mu kinyarwanda na makuru avugwa kuri uyu wa gatandatu tariki ya 15 nzeri mwaka 2018 amakuru yo kuri uyu munsi mwayateguriye kandi mu gihe kwagezweho nange mukunzi Rubensi merereye muri leta ya New York muri leta zunze ubumwe za Amerika kubera uburemere bw'aya makuru y'uyu munsi nayafatanyije na mugenzi wanjye Jean-Claude Murindahabi uri I Paris mu Bufaransa mu mwanya ndabagezaho ingingo ya makuru ari buze kwibandaho dore zimwe mu ngingo makuru yacu agiye kwibandaho gufungura ingabire Victoire na Kizito Mihigo ntibihagije Kagame nafungure n'abandi banyapolitike yafungiye ubusa babushahidi baracyarimo bari honeste baracyarimo nkabanibwira ko abo bantu bose bavuga ko ngo bafungiye ibya politike bagomba kurekurwa ko nta mpamvu yo kubafunga n'imwe twebwe tubona aya ni amagambo akomeje kuvugwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda nyuma yo gufungura imfungwa zigeze ku 2000 kuri uyu wa gatanu oh nge nta kibazo mfite uko ninjiyemo ni konsorsi imbaraga zanjye ziracyari za zindi mugereza urya kera ikibazo wagiyemo atazi impamvu agiyemo ariko umuntu agiyemo azi impamvu yagiyemo nta kibazo mushere mu makuru yacu y'uyu munsi turagaruka kwifungurwa rya Victoire Ingabire na Kizito ndetse turibuze kumva n'ibitekerezo bitandukanye nyuma y'irifungurwa mu Rwanda kandi haravugwa iyirukanwa ry'abapolisi bagera kuri 264 barimo abaofisiye n'abandi bafite amapeti matoya hanze y'u Rwanda turibuze kunyarukira muri leta z'umwe za Amerika aho gikomeje kuvugwa cyane ari igihuhusi cyahawe izina rya Florence gikomeje kwangiza ibintu n'abantu muri leta ya Caroline Zombi turibuze kuvugana na mugenzi wacu Emmanuel Senga atubwira uko bimeze amakuru ku buryo burambuye ni mukana inkuru ikomeje kuvugwa mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ni ifungurwa rya zimwe mu mfungwa zirimo madamu Ingabire Victoire akaba ari na ukuriye ishyaka FDU inkingirirwa nya leta y'u Rwanda ndetse na Kizito Mihigo uyu akaba ari umuhanzi wamenyekanye cyane mu ndirimbo zihuza abanyarwanda nyuma ya genocide nkuko tubikesha itangazo ry'inama y'abaminisitiri yateranye ku munsi w'ejo hashize kuwa gatanu iyo nama ikaba yari iyobowe na perezida Paul Kagame yatangaje iteka rya minisitiri ryemeza ifungurwa ry'agateganyo ry'abagororwa 2138 babisabye kandi bakaba bujuje ibiteganywa n'amategeko muri aba bafunguwe abakomeje kuvugwa cyane ni madame Ingabire Victoire wari umaze imyaka igera ku 8 afunze kuri 15 yari yarakatiwe nyuma yo kuregwa ibyaha birimo ibyaha byo kugambanira igihugu agamije kukibuza umudendezo no kurema umutwe w'abagizi ba nabi bwana Kizito Mihigo wari umaze imyaka igera kuri 4 ku myaka 10 yari yarakatiwe ashinjwa ibyaha birimo kurema umutwe w'abagizi ba nabi icyaha cy'ubugambanyi bwo kugira nabi ubutegetsi buriho ndetse n'icyaha cy'ubwoshye bwo kugirira nabi perezida wa Repubulika n'icyo gukora umugambi w'icyaha cy'ubwicanyi nk'uko nabibabwiye ko aya makuru ari buze kwibanda kuri iri fungurwa reka twumve madamu Victoire Ingabire akaba ari na ukurisha ka FDU inkingi mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru ubwo yasohokaga gereza ya Mageragere muri iki gitondo cyo kuri wa gatandatu mbere byose ndagira ngo mbanze nshimire abantu bose bamfashije mugabo wanjye n'abana banjye banyitayeho bakakomeza kumera ku rukundo ndashimira abarwanashyaka ba FDU inkingi bakomeje kunyitaho uko bashoboye kose ndashimira ubuyobozi bwa RCS tumaranye iyi myaka 8 cyane ngashimira komiseri mukuru uhagarariye RCS muri iki gihe kuko yazanye ikintu cy'ubumuntu mu magereza nyirango abantu bose bamenye imyaka amazemo ubu hari ikintu cy'ubumuntu mu magereza y'u Rwanda ngira ngo mushimire nubwo hari taranoga ariko hari byinshi bakoze byiza hanyuma rero urambajije uti urugendo ni uruhe hashize imyaka 8 ndi muri gereza ariko nakomeje gukurikirana ubuzima bwo muri gereza bw'igihugu cyacu hari byinshi byagezweho ndetse hari n'ibyinshi abanyarwanda dushobora kugeraho dushyize hamwe sinshidikanya ko rero kuba abantu batavuga rumwe cyangwa batabona ibintu kimwe ubundi bigomba kutubera isoko yo kubaka igihugu cyacu mu mahoro tugagira imiyoboro inyuranye yo kwicishamo ibyo bitekerezo iha buri wese mu bwisanzure kuvuga icyo atekereza nta nkomyi kuko ari bwo buryo bwiza bwo gushyigikira iterambere rirambye ndetse no kubaka ejo hazaza heza ku rubyiruko
haba mboneye ho rero umwanya wo gushimira president wa Republika wafashe icyemezo cyo kundekura kansubiza mu buzima busanzwe kuko ntekereza ko nawe ubabona yuko icyiza ruko abanyarwanda twese dushyira hamwe ari abatavuga rumwe ari n'ubuyobozi tukubaka igihugu cyacu. Uwo ni Madame Victoire Ingabire nyuma yo gufungurwa akaba akomeza avuga ikigiye gukurikira ifungurwa rye. Ni mu kiganiro yagiranye na Musabyimana Gaspari wa Radio Inkingi. Ikigiye gukurikiraho ahantu ngiye gushyira imbaraga mu bintu bibiri. Icya mbere ni ugukomeza guharanira ko bari abagenzi bacu bafunzwe nabo bafungurwa. Icya kabiri ni bwa butumwa n'ubundi mwari mwampaye bwo kuza kwandikisha ishyaka, ariko kwandikisha ishyaka atari ukugira ngo tugwize umurongo w'amashyaka, ahubwo duharanira ko ishyaka ryacu ryandikwa amarembo ya politiki afunguye. Nicyo cy'ingenzi, nicyo ngiye kongera gushyiramo imbaraga n'abarwanashyaka bacu, ku buryo ntekereza ko nta kibazo bizatera ubutegetsi, ko ntekereza ko nabwo bubona ko gufungura amarembo, kureka akaba imiyoboro myinshi yo gutanga ibitekerezo ari bwo buryo bwiza bwo gutegurira ejo hazaza urubyiruko rw'u Rwanda. Mu kiganiro n'abanyamakuru Bwana Mihigo Kizito nawe yatangiye ashimira cyane Perezida Kagame wemeye ko afungurwa, ndetse ngo yabagiye no gukomeza ibikorwa bye byo kubanisha Abanyarwanda. Yemeza ko nta banga yari afite ry'uko azafungurwa nyuma y'uko yanze kujurira. Ntaryo ntabanga nuko mugomba kumva ko nyine gutakamba no kuburana biratandukanye. Nuko iki ngo ugomba kumva ko iyo utakamba ukanaburana uburimo wivuguruza. Isomo ni ibyangano. Isomo dukuye hanga. Nzabibaganiza neza ariko reka mbavungurireho. Gereza sihaniro. Ubu muri iki gihe gereza ni igororero. Ni igororero na ahantu muhiga indangagaciro. Igiti cyanjye nabwira ko umuntu yitoza kwicisha bugufi. Umuntu akitoza izo n'agaciro zo gusaba imbabazi. Murabizi ko najyaga ndirimba kubabarira, ariko ubu noneho turaririmba no gusaba imbabazi. Nyuma y'iri fungurwa ababikurikiranira hafi basanga atari imbabazi za Perezida Paul Kagame. Muri aya makuru turumva ibitekerezo bitandukanye by'abantu kuri iri fungurwa. Profeseri Kambanda Charles kimwe n'abandi banyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kigali bemeza ko iri fungurwa rya bamwe mu banyapolitike bitari impuhwe cyangwa imbabazi zivuye kuri Perezida Kagame. Bemeza ko ibi byaturutse ku gitutu cy'imiryango mpuzamahanga itandukanye, ndetse ngo byaba biturutse ku gitutu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyize kuri Leta y'u Rwanda nyuma yo kwanga gusinya amasezerano ya AGOA. Uyu ni Profeseri Kambanda Charles mu kiganiro yagiranye na Radio Itahuka ku munsi w'ejo. Yavuze icyo atekereza cyaba cyateye iri fungurwa. Murebe ukuntu yafunikiye amahanga agashyiramo ziriya opozisiyo zose, ibyo yita opozisiyo zo mu Rwanda akazishyira muri parliament. Ashaka gukora argument avuga ati ko ibintu byinshi mwasabye gukora nabikoze, abatavuga rumwe nabo nanjye bose bari muri leta. Tipukuntu yahaye Green Party, tipukuntu yahaye sinzi uriya mukabuna, ku buryo ntabwo atagize ngo agaragaze ko ari kugana demokarasi atari kuniga amashaka cyangwa ibyiyumviro by'abantu. So muri iyo kadre noneho niko ari gukina ibintu byo kurekura aba bantu. Ariko ikibazo nyamukuru presio eri kuri Kagame ntabeshenke gusa kugufunga aba bantu cyangwa kubafungura. Hari ibibazo bikomeye cyane Amerika ifite cyane ku kibazo cya AGOA, cyoko Kagame yekuye amasezerano na Amerika, cyoko Kagame yahindutse nyine akamana. Muri iki kiganiro Profeseri Kambanda Charles kandi arasobanura neza ibijyanye n'iri fungurwa, aho yemeza ko batahawe imbabazi ahubwo bakuriweho igihe cy'igihano bari basigaranye. Ibi nabyo bikaba bifite igisobanuro. Numvise bavuga ngo yabakuriweho imyaka. Niba koko bakuriweho iyi myaka, sedirike bahawe icyo twita commutation, bivuze ko icyaha bakijyanye baracyagifite. Ntabari n'inkuna mugayo, ntabari inyangamugayo, ntabwo bashobora kugenda kwica gukoreye imirimo isaba kuba utarageze ufungwa, utarageze ukatirwa, kubera ko ntabwo babakuriyeho icyaha. Niba yabakuriyeho imyaka, yabagabanyiriza imyaka bagombaga gufunga, bivuze ko Madamu Ingabire adashobora kugenda guhangana nawe mu mato ya Perezida, kubera ko bazavuga ko yakatiwe n'inkiko. Niba koko kuriweho imyaka, icyo kintu tukita mu mategeko tukita commutation, no kuvuga ngo uba wafunzwe imyaka 15
daga kuwembabazi akakubwira omaze kusavinga itaana ati yego wetahire abakugabanyirije myaka mu gihe presidential pardon iyo ekuvanawo n'icyaha ugahindukanga omundi muntu wese udafite icyaha utagize okatibwa bivuze ko obwo ushobora no kugenda gukora ako kazi ka politiki obwo ushobora no kugenda ukaba perezida ukajya kwanga nawe muri leta. Hagataho abatavuga rumwe n'ubutegetsi mu Rwanda bakomeje kuvuga ko gufungura Ingabire na Kizito bidahagije ko leta y'u Rwanda ikwiye gufungura byihuse n'izindi mfungwa za politiki. Mu kiganiro umugenzi wanjye muri Ndahabi Jean Claude yagiranye na Bwana Twagira mu ngufu Foste aragira icyavuga kuri rifungurwa. Nyakubahwa Foste Twagira Mungu ndagira ngo ngushimira aka kanya duhaye kugira ngo tukubaze uko wakiriye ifungurwa ry'abanyarwanda basaga 2000 barimo umuhanzi uzwi cyane Kizito Mihigo na Madame Victoire Ingabire Umuhoza presidente w'ishyaka FDI inkingi. Murakoze ku ijambo. Icyambere umuntu yavuga nuko nta muntu utashimishwa nuko abo bantu bafunguwe abantu barize 2000 akaba harimo nabo tuzi nka Madame Ingabire na Kizito twizera ko n'abandi hari bazafungurwa. Nibyo kwishimirwa cyane, nibyo kwishimirwa kubera ko imiryango yabo nyirango niyo ya mbere yashimijwe nuko abo bantu barekuwe. Aba kabiri ni abantu baziranye nabo cyangwa se abo bakoranaga nabo. Nanjye rero ubwanjye nkaba nishimye kandi nkaba mbifuje ikaze mu Rwanda rw'abadafunzwe. Icya kabiri rero ni ukumenya impamvu bafunguwe n'imyaka bari barakatiwe. Nibwira ko bitakozwe kubera ko Kagame murabizi n'umunyagitugu ntabwo yaba yabafunguye kubera ubwende bwe ngo n'ibyishimo afite, dore nta n'iminsi mikuru iriho. Biraterwa n'ingufu ziturutse hanze, bigaterwa hari n'uko ibintu byifashe mu gihugu. Naba rero nibwira ko atari imbaraga zindi, hari abantu nabo bafite ikibazo cy'ibitazo biri mu karere kacu, haba ibyo gushaka gutera Burundi, haba se ibyo kutumvikana na Uganda, haba n'ibyo kutumvikana na rubanda mu gihugu n'ibindi nk'ibyo. Ariko babafunguye ntibagire ngo hari amashyi tubakomera, ntabwo tubakomera na gato. Bagomba gufungura abanyarwanda bose bafungiye ibintu bya jenoside zagiye zihimbwa na gacaca. Gacaca izo ngizo abacaga imanza akaba ari abantu b'abanyamurenge batumva n'amateka yacu, n'abandi bavuga ikinyarwanda kitumvikana bari bavuye Bugande, n'abandi rero baguriwe kugira ngo bacire abantu imanza. Akaba ari ayo magambo navuga kuko sinajya kuvuga ibyo abantu bafunzwe cyangwa se bafungiye warusha bazira amaherere nk'ayo ngayo. Wumva ufite icyizere kingana iki ko abanyapolitike muhora muvuga ko hakwiye impinduka kugira ngo abanyarwanda babane neza, bamererwe neza mu gihugu cyababyaye? Musanga mu by'ukuri ku munsi wa none hari icyizere, hari akantu k'urumuri kari kugenda gahinguka kaganisha ku gihugu kibanisha neza abana bacyo mu bihe bitarambiranye, dore ko abanyarwanda bamwe basa n'abarambiwe? Ubwahenge njyewe ntako mbona, nta kantu k'urumuri mbona. Izuba rituruka cyangwa se cyangwa ngo nkabona iyo rirengera by'umuntu yakwita horizon mu Gifaransa, ntarako mbona. Ahubwo nabo ngabo bafunguwe nakubwiye ko tutashimira aba bafunguye kubera ko batabafunguye ku mbaraga zabo cyangwa se ku rukundo bari bafitiye. Ikindi nibagiwe kukubwira ni uko atari abo ngabo dutegereje gusa, ba mushahidi baracyarimo, bari ba theoneste baracyarimo. Nkaba nibwira ko abo bantu bose bavuga ko ngo bafungiwe ibya politiki bagomba kurekurwa ko nta mpamvu yo kubafunga n'imwe twebwe tubona. Noneho rero uko ibintu byifashe mu gihugu turabikurikira. Abantu barakubitwa, baragakubitwa n'inkoni ku bibuno, abantu barafungirwa ubusa, abantu baricwa barashwe kandi bafite imigozi ibahambiriye mu mapingu, abantu nta munezero bafite nk'uwo bigeze bagira mu bihe byashize. Nkaba rero nibwira ko ibintu bigomba guhinduka, ko bitazahindurwa na Kagame, ko bizahindurwa n'Abanyarwanda kugira ngo Abanyarwanda bahindure ibintu mu gihugu n'uko bagomba gushyira hamwe. Muri aya makuru kandi nk'uko nabibabwiye ko amakuru yo kuri uyu wa gatandatu adasanzwe, mugenzi wacu Jean Claude Murindahabi uherereye i Paris mu Bufaransa aratunyuriramo muri make urugendo rusa n'inzira y'umusaraba Ingabire na Kizito banyuzemo mbere yo gufungurwa. Ingabire, Victoire, Intwari.
itariki ya gatatu z'ukwezi gutaha kwa 10 Victoire Ingabire Umuhoza azahimbaza isabukuru y'imyaka 50 y'amavuko mu 1994 intambara na genocide byabaye mu gihugu cy'u Burundi ari naho umuryango we utuye muri iki gihe ku itariki ya 16 Mutarama umwaka w'2010 yiyemeje kujya gukorera politike mu Rwanda ndetse akaba yaragamije kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu agikandagiza ikirenge mu gihugu cy'amavuko yanyuze ku gisozi ku rwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi yunamira inzira karengane anaboneraho abwira abategetsi b'u Rwanda cyari kiri ku mutima wa benshi mu banyarwanda ariko batatinyukaga kuvuga tuzireza ko habaye itsemba bwoko akabitsemba semba ntabwo rero nari kugaruka nyuma y'imyaka 16 mu gihugu cyabayemo ibikorwa nk'ibyo mu gihe ntari impari ngo ndyame nsinzire ntabanje kunyura aho ibyo bintu byabereye ngo mbanze mparege nkasure indabyo nazanye ni urwibutso abarwanashyaka ba FDL inkingi ndetse n'ubuyobozi bwayo bwa politiki bwa mpaye bumvira buti uhanyure ubwire abanyarwanda ko icyo twifuza ariko dufatanya gukorera hamwe tugakora ku buryo amahano nk'ayo y'amaraso atazongera kuba ni imwe kutifuza ko amahano nk'ayo yongera kuba mu gihugu ni imwe no mu mpamvu yatumye FDL inkingi dufata icyemezo cyo kugaruka mu gihugu mu mahoro tutagombye gukoresha intwaro nk'uko benshi batekereza ko umuti w'ibibazo ari ugufata intwaro ngo ntabwo twemera ko kumena amaraso ariko kurangiza ibibazo by'umuntu amenya amaraso aranamuhama ntabwo rero FDL icyo twifuza ni uko abanyarwanda dufatanya hamwe mu bitekerezo binyuranye dufite ariko tugakora ku buryo amahano yaguriye igihugu cyacu atazongera kubaho nanone niyo urebye usanga nta ngamba ya politiki ihari ifatika yo gufasha abanyarwanda kugera ku bwiyunge kuko nk'ubu hano turareba kuri iki kuri uru rwibutso ruragarukira mu by'ukuri ku bantu bahitanywe n'itsembatsemba yo kwitsemba bwoko ry'abatutsi hari cyari uruhare rundi rw'itsembatsemba ryakorewe abahutu kuko nabo barababaye abantu babo bishwe nabo baravuga bati mbese ibyacu byo bizagerwaho kugira ngo rero tuzagere ku nzira y'ubwiyunge nuko ako kababaro ka buri wese tukumva ni ngombwa ko abatutsi biciwe abahutu babishe babyumva kandi bemera ko bagomba kubihanirwa ni ngombwa ko abantu baba barishe abahutu nabo bumva ko nabo bagomba kubihanirwa kandi ni ngombwa ko abanyarwanda mu moko yacu tuvamo anyuranye kumva ko tugomba gufatanyiriza hamwe mu bumwe mu bwubahane tukubaka igihugu cyacu mu mahoro Victoire Ingabire yatawe muri yombi afungwa ataramara n'umwaka ageze mu Rwanda ku itariki ya 30 kwakira umwaka w'2012 urukiko rukuru rwakatiye Ingabire Victoire gufungwa imyaka 8 nyuma yo kumuhamenya ibyaha bibiri ubugambanyi no gushaka kugirira nabi ubutegetsi buriho no gupfobya genocide yakorewe abatutsi Victoire Ingabire Umuhoza yarajuriye nyamara ku itariki ya 13 Ukuboza umwaka w'2013 urukiko rw'ikirenga uretse no kuba rwaremeje narwo ibyari byaramuhamijwe mbere rwaje no kongeraho n'icyaha cya gatatu cyo kurema umutwe w'abagizi ba nabi nuko rumukatira gufungwa imyaka 15 Victoire Ingabire Umuhoza abonye inkiko zo mu Rwanda zinyuzemo zose atanyuzwe yaregeye urukiko nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu uru rukiko rwaje kwemeza ko yahuye n'akarengane kandi rwerekana ko hari amategeko atarubahirijwe mu gihe yaburanaga uretse n'urwo rukiko nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu inteko nshinga amategeko y'ibihugu by'i Burayi yaje gukurikirana ikibazo cya Victoire Ingabire nyuma ikora inyandiko inonosoye yerekana ko yabindikiranyijwe mu biburanishirize ye maze iyo nteko nshinga amategeko isaba ko yare nganurwa Madame Victoire Ingabire Umuhoza mu gihe cyose cy'imyaka 8 yaramaze muri gereza yagaragaje umutima wihangana ndetse agaragaza ko azi ubwenge no kureba kure yanditse igitabo muri gereza nubwo yari mu buzima bubi cyane icyo gitabo yakise Entre les quatre murs de 1930 cyagiye ahagaragara mu mwaka w'2015 yacyanditse hagati y'umwaka w'2010 n'umwaka w'2013 yasohotse muri gereza maze imyaka 8 ni myinshi ariko yagaragaje ko atacitse intege amwenyura ariko akanavuga ko hakiri urugendo rurerure Kizito Mihigo umuhanzi ukundwa n'abanyarwanda n'abanyamahanga umuhanzi wazengurutse hirya no hino mu Rwanda mu mashuri no mu magereza yigisha umuco mwiza w'amahoro kureka ikibi kubabarirana no kumenya ko umuntu ari nkundi yatawe muri yombi muri mata umwaka w'2014 icyunamo no kwibuka bitangiye yamaze hafi icyumweru uretse abamufunze bonyine abandi bose ntabwo ari uza hafungiwe benshi bemezaga ko ibiregwa Kizito Mihigo ari amashandikiranyo Kizito we yabyemeye byose uko byakabaye ndetse asaba imbabazi
n'igihe cyo kuburana kitaragera ibi ariko ntibyatumye ababonaga ko arengana bahindura uko babyumvaga na n'ubu hari abemeza ko ibyo yemeye byari amaburakindi byaje kuba mayobera kurushaho kuko mu ntangiriro yo kuburana yanasabye abamuburaniraga kutongera kumwunganira ibyaha yarezwe kandi akanabyemera n'ibine yaregwaga kurema umutwe w'abagizi ba nabi icy'ubugambanyi bwo kugirira nabi ubutegetsi buriho cyangwa umukuru w'igihugu n'icyo gucura umugambi w'ubwicanyi muri Gashyantare umwaka w'2015 yaje gukatirwa n'urukiko rukuru imyaka 10 urebye ngo yaragabanyirijwe kuko yemeye ibyo yashinjwe byose mu gihe abo bari kumwe bo batigeze bemera na kimwe abo ni Jean Paul Dukuzumuremyi wakatiwe imyaka 35 na Cassien Ntamuhanga wakatiwe imyaka 30 mu gihe gishize Kizito Mihigo yarajuriye ariko muri uku kwezi kwa cyenda ageze imbere y'urukiko rw'ikirenga hemezwa ko yasabye kuvanaho ubujurire bwe ifungurwa rye risa nk'iryari ryarategujwe kubera ko abakurikiranira hafi bagiye babona ibisa n'umukino udafite aho uhuriye n'iby'amategeko yashyizweho mu gihugu Kizito Mihigo yakomeje kugaragara nk'umuntu wubaha Imana mu gihe cyose yarafunzwe kandi agasenga cyane no mu gihe cyose cy'imyaka 4 yaramaze muri gereza twanabajije n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka Amaro People Congress Gallican Gasana uko yakiriye ifungurwa rya bariya yatubwiye yuko mu byukuri abona abitakomotse ku mbabazi nyazo z'umukuru w'igihugu kwahubwo bikomoka ku gitutu abanyarwanda n'abanyamahanga bakomeje gushyira ku butegetsi bavuga ko nta mpamvu yo kugira ngo abantu bafungwe barengana nishimire kandi nashimishijwe n'ifungurwa ry'umuhanzi Kizito Mihigo kandi n'ibyishimo kuba yafunguwe ariko kandi ngahamagarira abanyarwanda ko urugamba rugikomeye rwo gushakisha uko abarengana bose bakurwa mu munyururu we wa Perezida Kagame akomeje guhohotera abanyarwanda bafungira ubusa njyewe uko mbibona ndibaza ko atari imbabazi kuko iyo ziza kuba imbabazi ntabwo narebye neza urutonde rw'abafunguwe ariko iyo ziza kuba imbabazi ntabwo nk'umugabo Leonard sinibuka izina rye rindi uriya wiyamamaje kuba perezida wa repubulika Theoneste Niyitegeka wiyamamaje muri 2013 ntabwo 2010 ntabwo yari kuburamo umugabo mushahidi ntiyari kuburamo n'abandi benshi ntabwo rero ziri ari imbabazi ahubwo na kamo abanyarwanda cyangwa abanyamahanga baba barateye byateye ubwoba Kagame ku buryo abona ko agomba kugira uko acecekesha abantu akabafunguye bariya ariko simbona ko ari imbabazi za Kagame twabajije na Madame Perpetue Muramutse icyo atekereza ku ifungurwa rya bariya barimo Madame Victoire Ingabire Umuhoza Kizito Mihigo n'abandi basaga 2000 iryo fungurwa twaryakiriye neza cyane kandi nagerageje ngo mbaze gushimire ko mpamagaye ukabugira ngo nyine iyo nkuru yimbaze icyo mbitekereza twaryakiriye neza cyane bikavugwa nyine urabona imyaka yari ibaye myinshi cyane dutegereje iryo fungurwa ntabwo twari tuzi ko riri bube igihe kinini ariko nyine twaryakiriye neza cyane mu butumwa ufite haba harimo se nubwo gushimira ubutegetsi bwafashe icyemezo cyo gufungura abanyarwanda barenga 2000 barimo nyine na Madame Victoire Ingabire Umuhoza barimo na Kizito Mihigo ewe yewe rwose Jean Claude icyo kibazo mbajije gisanzwe gifitiye igisubizo mu by'ukuri ntabwo navuga ko nashima ubutegetsi bwafunze abantu ngo kuko bubafunguye gusa navuga nti ni byiza ko noneho bafunguwe ariko tuzi ko bari barafungiwe ubusa tuzi ko benshi muri bo batari nayigeze hari n'abatarigeze baburana
tuzi ko mu Rwanda muri pizo harimo abantu batigeze bagirana n'icyo bita nyine dossier hari noneho hagomba kuba hari nabapfuye hagataho ngaho tutazi gukwashiza imyaka myinshi ubwo rero kuvuga ngo turashima ndakeka ko atari yewe rwose wabikora ntabwo ari ngombwa ko tubashima ni ngombwa gusa ko tuvuga ko niba koko babitangiye bashobora bagombye kubikomeza bagafungura imfungwa nyinshi zarenganye si no kuvuga ngo wafungiye ubusa hari wafungiye ubusa ariko hari n'uwarenganye kubera ko yafunzwe igihe kikarenga ntibamucira urumanza ibyo byose byashaguje imiryango byateye imvururu mu Banyarwanda byafungishije abantu ku karengane ntabwo gushima ntabwo birimo kuko ntitugakabye ngo tuvuge ngo umuntu ngo agiye gushimwa yarakoze nabi hanyuma ngo tugiye kumushima ariko twamubwira tuti komeza nyine ukore neza ubwo ugarutse mu nzira nziza rero navuga nti ubutegetsi bwa Kigali niba gutekereza nyine ko bushobora kugaruka mu nzira nziza nibukomereza aho nta nicyo nababwira kuko nakibabwira gute se ko ibyo twababwiye byinshi batagiye babyumva ahubwo gusa nababwira nti nabo niba koko hari icyo bibajije nibakomereza aho ngaho nyine bagiye byibura mu murongo muzima borohereza Abanyarwanda imibereho abantu bashoboye guhumeka yo ndagushimiye cyane Perpeti ndagushimiye weekend nziza arakoze cyane mugenzi wanjye Jean Claude Murindahabi dore bimwe mu bitekerezo abantu batanze ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nyuma y'ifungurwa rya Madame Ingabire Victoire ndetse na Bwana Mihigo Kizito uyu nguyu avuga ko yitwa René ati byari bikwiye kuri Kizito kabisa umwana arakosa mu rugo bakamunyuza akanyafo byarangira bakamugarura mu bandi cyane iyo yemeye guhinduka nako guhindukira uwiyita Cecile aragira ati leta yacu ni nziza koko ni ingobyi duhetse Kizito dutegereje umuzingo w'indirimbo utuvaniye muri gereza uwiyita Salima ati buriya bazi ko tutazi igitutu bashyizweho na international community ku busabe bw'amashyaka ya opposition ngo barekure imfungwa za politike Nadiane hamwe na mama we bafungurwe bitihise turarwana tugarame uwiyita Nina waragira ati murarekuwesha muzongere mwanjijemwe gushaka gusenya ibyo twiyubakiye twiyushikiye naho uwiyita I love them kumbuga nkoranyambaga aragira ati nibyo gushimira imana kuko si kubwa umuntu kugira ngo bafungurwe kandi nabandi bazafungurwa naho uwitwa Beatrice Akimpaye aragira ati nizere ko bavuyemo bataramugaye yemwe bene wacu nimukomere buri wese uvugira hanze nta gutinya leta y'igitugu ihatwa igitutu mu mpande enye z'isi no hagati mu gihugu nta guceceka tukiri mu Rwanda kandi tukivuga ku itangazo ry'inama y'abaminisitiri yateranyejo mu Rwanda haravugwa irukanwa ry'abapolisi 264 barimo aba ofisiye n'abandi bafite amapeti matoye na makuru nyine dukesha inama y'abaminisitiri edasanzwe yateranye kuri wa gatanu tariki ya 14 nzeri umwaka wa 2018 iyobowe na perezida wa Repubulika Paul Kagame iyi nama y'abaminisitiri kandi yanemeje iteka rya minisitiri risezerera abasuzi ofisiye 9 ba polisi y'u Rwanda kubera impamvu z'uburwayi yanemeje iteka rya minisitiri rishyira mu kiruhuko cy'izabukuru abasuzi ofisiye bato 97 n'irisubiza mu buzima busanzwe abasuzi ofisiye n'abapolisi bato 14 ba polisi y'u Rwanda iteka rya perezida nimero 30.01 ryo ku itariki 9 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2012 irishyiraho sitati yihariye igenga abapolisi mu ngingo ya 70 risobanura ko kwirukanwa burundu ku kazi ari icyemezo gifatirwa umupolisi cyo kumuvana burundu mu kazi ka polisi bitewe n'ikosa rikabije yakose ature kugana ku musozo w'amakuru yacu y'uyu munsi hanze y'u Rwanda muri leta zunze ubumwe za Amerika gikomeje kuvugwa cyane ni igihuhusi icyahawe izina rya Florence gikomeje kwangiza ibintu n'abantu muri leta zombi za Carolina muri ibi bice biherereye ku nyanja umuyaga ukubita cyane ku muvuduko wa kilometero 150 mu isaha ukomeje guteza imivu umuriro w'amashanyarazi waracitse ndetse abaturage benshi muri aka gace basabwe guhunga muri aya makuru twaganiriye na mugenzi wacu Emmanuel Senga uherereye muri leta ya North Carolina gusa we aravuga ko hatuye bidakomeye cyane nk'abegereye ibice byo ku nyanja
ku murongo wa telefone ndi kumwe na Bwana Senga Emmanuel akaba ari n'umunyamakuru wa radio Urumuri uherereye muri North Carolina. Bwana Senga Emmanuel mwongeye kwirwa na mahoro y'Imana. Iki gihuhu si kiswe Florence agace uherereyemo ubu ngubu kibamereye gute? Akomeje kugenda tureba amashusho acicikana kuri za televiziyo arerekana ibice bimwe byakubiswe cyane n'iki gihuhusi ku buryo abantu bahunze ibiti biragwa amashanyarazi yarabuze bakavuga uburemere bw'uyu muyaga ufite byibuze ibirometero 150 ku isaha. Uyu muyaga mwebwe ubasha kubageraho? Yego. Nagira ngo wenda dusoza iki kiganiro Bwana Senga Emmanuel utubwire hakunda kubaho ihindagurika ry'ikirere cyane cyane muri iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika najya gace mperereyemo ka New York ibingi bikunda kubaho. Iyo urebye uburyo irihindagurika ry'ikirere rigira ingaruka ku baturage, ku mibereho ndetse rikaza rinatunguranye ariko leta ikagira kubyitwaramo, wabigeranya gute nuko iwacu mu Rwanda bikorwa igihe habayeho ihinduka ry'ikirere, aho ujya kumva ukumva inkangu zahitanye abantu, aho ujya kumva ukumva ntibigeze bateguzwa ko ibiza bizaza? Nagira ngo ugerageze kutugereranyiriza uburyo muri iki gihugu cya Amerika ndetse n'iwacu bikorwa cyangwa se uko iwacu byagombye kuba bikorwa.
Senga Emmanuel rero reka tugushimire ku bw'umwanya wawe kandi dukomeze tubwire tuti mukomere mwihangana ibihe murimo ntago byoroshye turabizi. Urakoze cyane. Inshuti bakunzi ba radio urumuri, reka mbashimire mwebwe mwese hirya no hino kwise mwakurikiranye aya makuru. Mbashimire kandi abamfashije gutegura aya makuru barimo mugenzi wanjye Umurindahabi Jean-Claude uherereye I Paris mu Bufaransa, jewe ndi I New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nari Mukunzi Rubensi kuri mikro. Mukomeze kunogerwa na weekend mukurikirana ibiganiro bya radio urumuri.